nikaze cyane mu kigano cy'uyu munsi iminsi myinshi cyane zere yuko mumeze neza kandi murimo murasoza umwaka neza uyu munsi rero narimaze iminsi nakira comment nyinshi cyane zimbaza ziti ese Natasha ni ubuhe buryo ushobora kuba watuma umukobwa mu by'ukuri agutekerezaho cyangwa se akugumisha mu bitekerezo nk'uko ngewe umusore nshobora kuba ndimo ndabikora yes so nabateguriye video mu by'ukuri iragufasha cyane wowe musore niba uzi neza yuko urimo urakunda uyu mukobwa muri make ariko ukabona yuko umukobwa ahari atarimo aragutekerezaho cyangwa se atarimo arakwitaho nk'uko ubyifuza iyi video rero ni wowe nayiteguriye kandi iragufasha cyane mu gutuma uyu mukobwa aguhoza mu bitekerezo akwitaho mbese akugarukira aguha nawe ibyo wamuhaga mbere so ibintu bitanu rero muri makeya nyizere yuko urabikurikirana byose mugende utarangije iyi video kugira ngo umenye izi tips dore tips ya mbere cyangwa se ikintu cya mbere ukwiye gukora cyangwa se guhindura niba utanagikoraga no kumenya kwiga kumwumviriza iyo umukobwa arimo arakuganiriza cyangwa se ari kukubwira ibintu ibyo ari byo byose mu gihe umweretse yuko muri makeya uhari ijana ku ijana mu gihe arimo arakuganiriza ntabwo ufite ikintu na gitoya gishobora kuba cyaguhungabanya mu gutuma utumviriza ibintu ibyo ari byo byose arimo arakubwira yese wavuga uti abakobwa muri makeya bafite nk'ibintu byinshi cyane bavuga ariko muri makeya kugira ngo uyu mukobwa agende nawe agutekerezeho nuko ushobora kuba wamuha uwo mwanya mujya kuganiriza ukamekinga shuwa yuko uhari ijana ku ijana mbese muri makeya ukamuhereza atansiyo yuzuye cyane ntihagire ikintu kiguhungabanya sibyo ikindi hano ni ukuba wa kwibuka ibintu ashobora kuba yarakubwiye mbere kugira ngo nubimugarurira mu kiganiro mushobora kuba muri kuganiraho kano kanya ibi bizatuma gutekerezaho bivuge ati kumbe namubwiye ku wa gatanu kino kintu akingaruriyeho dimanche turimo turaganira so ni ukuvuga yuko wateze amatwi wumvirije bya bintu mwaganiriyeho kandi ukaba ubimugaruriye urugero ni gahunda yakubwiye afite kuri uwo munsi ukaba umubajije uti ni sangapi uragenda ryari so icyo rero ni ikimenyetso cyiza gituma umukobwa muri makeya agutekerezaho cyane iyo abona yuko umutega amatwi kandi ukumva ibyo yakubwiye ikintu cya kabiri ahangaha ushobora gukora gituma umukobwa mu by'ukuri agutekerezaho nuko kora ibyo ukora byose ariko ugerageze umubonere umwanya sibyo aha wirinde cya kintu cyo kuba wakwigaragaza umunsi ku wundi umwiyereka kuko mu gihe bibaye byinshi cyane kuri we umwigaragariza kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru wumva yuko udashobora gutandukana nawe so ibi ni bimwe bituma umukobwa atagukumbura kuko ahora kubona umunsi ku wundi ahora abona izo text messages zawe umunsi ku wundi abona mbese yuko ubu hari gatanu kuri gatanu so ntabwo bizatuma rero umukobwa agutekerezaho kuko muri makeya uri too available cyane kuri we so gerageza ahangaha ube busy ariko uze gushaka umwanya uri special ushobora kuba wamubonera sibyo urugero wamubwira uti kwa iyi minsi ndaba ndi busy kuko mfite akazi runaka cyangwa se mfite ibintu runaka ntabwo ndaboneka ntabwo ndaza kuboneka urugero no guhamagara you know iminsi ibiri ushobora no kuyimara ariko kuko azi neza yuko hari ibyo wamubwiye ko ugomba kuba urimo urakora you know kuko abakobwa ntabwo bakunda yuko mu by'ukuri wigaragaza umunsi ku wundi you know usa nkaho udafite ikintu cyo gukora cya occupation ikintu ukunda mu buzima bwawe you know urimo urategura intego ikintu uzageraho mu buzima buri kuza tubakunda kubona yuko uba
you know busy muri ubwo buzima nk'ubwo ngubwo. So gerageza rero bigire busy ho gatoya, ariko wibuke umushakire umunsi uri special muri make uraza kumutunguraho, you know, umwerekeye yuko nubwo taruhari ariko kuri ubu ngubu wahageze kandi umufitiye ibyiza ushobora kuba wamuteguriye. Yes, iki rero ni kimwe nacyo mu gituma umukobwa agutekerezaho cyane umunsi ku wundi. Ikintu cya gatatu ahangaha muri makeya kiguhesha amanota, kigatuma umukobwa agutekerezaho, abantu benshi birengagiza, n'utuntu dutoya ushobora kuba wakora kandi tukaba dufite icyo dusobanuye cyane ku gitsina gore icyo ari cyo cyose. Waba aho uherereye hose, umukobwa iyo ubaye wa musore w'intangarugero, wa musore ufite uburere, ukaba wa muntu uzi kuba wamufungurira ku muryango mu gihe mugiye nk'ahantu runaka, ukamufungurira urugi, yaba ari mu modoka, you know, mugiye kwinjira muri taxi, banza umwinjizemo mbere y'uko winjiramo, ugiye kwinjira se ahantu muri restaurant, making sure yuko abari we ushyira imbere, banza ukurura intebe umukobwa yicara aho ngaho. So utwo tuntu twose dutoya, utwo tudetaye uba urimo urakora, ni twa tundi tugenda tukamuguma mu bitekerezo, urwo ni rwo rufunguzo rutuma umukobwa muri makeya agutekerezaho. Tekereza mwajyanye muri anniversaire cyangwa se ahantu runaka. Kuri ubu ngubu hari imbeho, abakobwa hari igihe banabikorera nkana, ugasanga bibagiwe amajaketi yabo cyangwa se imipira y'imbeho. Wowe musore urabizi ko uhora witwaza umupira, urugero wawushyize ku bitugu, gerageza ufate uwo mupira uwumuhereze, kugira ngo kwa tuntu dutoya ndi kukubwira tuguhesha amanota, dutuma gutekerezaho umunota ku wundi, naho ngaho ugenda uducengezamo kugira ngo uyu mukobwa muri makeya tumufatishe. Yes, ikindi ahangaha niba urimo urarya akantu runaka cyangwa se uvuye ahantu uzi yuko hari utuntu ashobora kuba akunda kurya, gerageza utumuzanire. Dushobora kuba ari shokora, dushobora kuba ari bombo, utuntu twinshi dutandukanye, you know, ibiryo byawe mu gihe muri resitora, fata ikiyiko umurishe cyangwa se kanya. Yes, abone yuko umwitayeho. Utwo tuntu muri makeya ni utuntu tuzatuma umukobwa agutekerezaho cyane. Ikintu cya kane ahangaha gituma umukobwa agutekerezaho umunsi ku wundi, ni uko wiga kumutaka. Nabyita nka compliment mu cyongereza, you know. Umukobwa mu bintu bituma anyurwa cyane mu kuba muri makeya yagumana nawe, nuko abona yuko ushobora kuba waramugenzuye, waramwizeho, then ibintu ushobora kuba waramubonyeho akaba ari byo umugarurira mu nzira nziza. Umutaka ni kimwe mu bintu nakugira yuko biguhesha amanota cyangwa bituma umukobwa agutekerezaho cyane. Irinde kuba wataka cyane ubwiza bugize umubiri we, ahubwo ugerageze wibande cyane mu kuba wavuga ku bintu bishobora kuba bimuranga, bigize nka karakterize. Iki ni ikintu nakubwira yuko gituma umukobwa muri makeya akubona yuko utandukanye n'abandi benshi, kuko iyo uje wibanda cyane mu kuba wataka ibigize umubiri we, ufite ikibuno cyiza, ufite amabere meza, ufite inseko nziza, amaso meza, you know, murabizi bya bindi burya abasore mwebwe iyo mugiye kugwa mu rukundo cyane, niba utari ubizi, akenshi mureba ibigize umubiri cyane aho kugira ngo murebe ibiri indani. So umukobwa rero kugira ngo umufatishe cyane, wirukira cyane kuvuga kuri bya bintu uzi neza yuko atumva cyane, kuko ayo magambo ni amagambo akenshi usanga yumva umunsi ku wundi, compliment abantu benshi bakoresha, ariko wowe nuza uri difera ukaza ugana hahandi aho umutaka umubwira uti muri makeya nkunda uburyo ukora akazi kawe, nkunda uburyo uri organize, nkunda uburyo ufite ubwenge, you know, imishinga ufite runaka, you know, ibitekerezo byawe. So gerageza uvuge ku bintu uzi neza yuko bishobora kuba
afitiyemo passion ibintu ashobora kuba akunda ibintu uzi neza yuko ashyiramo energy nyinshi cyane mu kuba yakora nk'ikintu runaka urugero ngewe hari igihe abantu benshi baza kuri channel yes uyu munsi nakoze audio nabwo ari video ugasanga bantaka bati oh dukunda amaso yawe cyangwa se dukunda uburyo useka you know ndabikunda cyane iyo mubivuga ariko ikirusha byose nuko ibyo nshobora kuba mbagezaho mu byukuri niba wama compliment yo kumbwira uti I topic wavuzeho uyu munsi aya magambo wavuzeho uyu munsi muri makeya ni amwe mu magambo ashobora kuba yanyubatse cyangwa se ashobora kuba yagirira akamaro abandi so iyo compliment kuri ngewe ivuze byinshi cyane igereranyije nuko wambyira amaso cyangwa se imisatsi cyangwa se uburyo nteye yes so icyo ni ikintu nari ngiye kubabwira rero abakobwa bishimira cyane kumva kandi baga bikatuma bagutekerezaho umunsi ku wundi yes icyo ni ikintu cya kane nari ngiye kubaganirizaho so ikintu cya nyuma ahangaha muri makeya kizagufasha mu gutuma uyu mukobwa kugumaho amasaha 28 mu minsi 7 nuko uhindura rutine mubayeho cyangwa se mubayemo sibyo umukobwa mu bintu yanga cyangwa mu bintu bishobora gutuma kubaho akukanya no kuba umugumisha mu kintu kiri like gihora kiri aho ngaho donc ni repetition yacyo umunsi ku wundi ntago uhindura rutine yanyu urugero niba muri abantu aho ngaho muva ku kazi mugateka mukarya mukaryama you know ni ibintu ubona yuko biri kuri iyo gahunda ntaguri wa musore cyangwa se umugabo ushobora kuba watekereza uti ese weekend irageze amezi atatu arashize tuguma mu nzu twicaye nta muntu n'umwe wafashe gahunda yuko twareba yuko twanasoka tukajya ahandi hantu you know cyangwa se tugakora ya tukajya gufata class runaka urugero class yo kuba twateka niba umugabo atazi guteka cyangwa se umugore atazi guteka cyangwa se class y'uburyo twarera abana cyangwa se wo musore class y'uburyo twamenya kubyina so ugatekereza ikintu ushobora kuzana muri uwo mubano wanyu gishobora kuba muri makeya cyahindura iyo rutine mwari mubayemo iki rero nacyo ni ikintu nakubwira yuko umukobwa kiramunyura cyane ugasanga yuko agutekerejeho kuko yabonye yuko ntabwo muhojeje muri bya bintu donc muhoramo buri munsi you know wabihinduye wazanye ibintu bishyashya muri uwo mubano wanyu ibi rero nakubwira yuko iyo wabihinduye bituma byubaka ikintu cy'urwibutso muri uwo mubano wanyu urugero uyu mukobwa ntazibagirwa n'umunsi n'umwe niba waramutwaye Zanzibar niba waramutwaye you know muri Egypt cyangwa se ahantu runaka ibi bizatuma muri makeya akwiyegereza umunsi ku wundi kuko ntabwo ashaka kugira ngo abure you know cyangwa se amisinge iyo moment urimo urakretinga muri uwo mubano wanyu yes so nibi bintu rero bitanu muri makeya biragufasha cyane mu gutuma umukobwa gutekerezaho amasaha 28 iminsi 7 mu gihe ushinduye cyangwa se wongeye akantu muri uwo mubano wanyu nizere yuko rero wowe warebye iyi video muri make hari ikintu wizemo kandi cyagufashije byanshimisha cyane muri make umbwiye uti iki kintu ndumva nshaka kugira ngo nkizane mu mubano wacu kuko ndeba yuko mu by'ukuri cyari gikenewe yesu ukakidusangiza aho ngaho muri comment cyangwa se niba hari ikindi gitekerezo waba wifuza kugira ngo tuganireho nacyo wakinsigira aho ngaho muri comment ndaha ngaha kugira ngo muri make ibibazo byose byo mu rukundo duhura nabyo munsi ku wundi tubikemure kandi twubake urukundo rwacu aho kugira ngo rusenyuke yes so niba ukunze video y'uyu munsi ntugende utayahaye thumbs up ikindi kora share ku bantu bose bakurikirana iyi channel cyangwa se n'abatayizi kugira ngo muri makeya babashe kuza kuvana isoko you know y'urukundo nyarwo ahangaha kuri iyi channel yacu yes so turi kumwe rero naho ubutaha imana ibakomeze aho muri hose kandi mugire ibihe byiza naho ubutaha ciao bye bye